Niba hari ikintu kimaze abakozi b'Imana no kutarinda ubuhamya. Ubuhamya ni ikintu gikomeye ushobora gutakaza ubuzima bwawe bwose ugahomba ibyo wakoreye igihe kirekire. Rero hari abantu batarinze ubuhamya usanga birefera kubaburinze bakana baririmba ugasaba umuntu ahagaze hano ngo ngiye ngo Danieli ngo yicaye mu ijuru ngo arantegereje. Musore warinze ubuhamya wageze ibaburoni bakazana vino n'inyama akanga kubirya. Rimwe umunani ngo agambirira mu mutima aravuga ngo hoya ntabwo nziyanduza. Ariko ibije byose urarya, ibije byose urambara, ibije byose uharana nabyo. Ariko Daniel aravuga ngo hoya ntabwo nziyanduza. Maze mwagera kuri icyo gitero mugafashwa ngo bamutaye mu rwobo rw'intare ngo ntizamurya, ngo nanjye bantayemo ngo ntizandya, zakuryana n'imyenda zakurya. Impamvu zitamuriye hari ibyo atariye, impamvu zitamuriye hari ibyo atanyweye, impamvu zitamuriye hari ibyo atambaye, impamvu zitamuriye hari aho aticaye, impamvu zitamuriye hari ibyo atavuze. Kurinda iki? Ubuhamya. Yigeze mpura n'umukobwa yigeze nkorera protocole igihe kimwe nagiye kwigisha muri SEPO muri kaminuza Butare. Turahura yararangije kwiga, ntago nari namumenye, aza kundamutsa anamukije arambwira ngo se wamenye. Ntago nakumenye ngo waje kutwigisha muri SEPU ngo ninjye wakoreye protocole ngo ninjye wakwakiriye. Wowe waranyakiriye? Ndeba ukuntu asa, ndeba ukuntu yambaye. Nawe yasa unyakira wari wambaye ati nari nambaye umushanana. Noho yari yambaye ipataro imeze nk'amasogisi. Kwambara ipataro ku bakobwa si bibi, zirahari rwose, amapataro y'abakobwa meza arahari. Yari yambaye ipataro imeze nk'amasogisi kuva hasi. Nawe ngaho se iyo pataro wambaye noneho iyo ugiye kuyambura ubigenza ute? Ati nta uyambura ari umwe. Ati uraryama ugahereza mugenzi wa maguru. Ureke mbabwire. Yaboneka. Yakobo 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Uyu murimo w'Imana turimo uradusaba kwihangana. Utazi kwihangana ntiwaririmba, utazi kwihangana ntiwabwiriza, utazi kwihangana ntiwashumba itorero, utazi kwihangana ntiwamudiyakoni, utazi kwihangana ntiwatunga urugo, utazi kwihangana ntiwarera abana. Iyi ni imbaraga. Haleluya, haleluya. Muranyihanganira narwaye gripe, ntabwo ndi kuvuga cyane. Nishimiye kuba ndi hano. Naje mvuye ku ishuri, ndavuga ntago nasiba, mama yaherekeje papa na bakuru banjye, ndavuga ntago nasiba kuza mu materaniro. Rero ndishimye cyane kubona Dr. Masengo cyane, ndamwishimiye cyane. Yamfashije kubona role model wanjye Apotre Rutayisire ku isabukuru ye, yabimfashijemo, nongeye kumushimira. Reka dusengere umwigisha. Mana, turagushimiye, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye kuri Mana nziza. Tugiye kumva ijambo ryawe, uduhe kumva ibyo ugiye kuganira natwe. Ntaba ari umwigisha uvuga, ahubwo ari wo muvugiramo. Ibyo uravuga uduhe kubyumva no kubyubahiriza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yeah, murakoze cyane. Ubushize yagiye gutungura Rutayisire, pasteur abimufashamo, aravuga ati nimubona nzamushimira ko ntago byari kunyorohera kumugeraho. Rero yari yavuze ati uyu munsi rwose ndakora uko nshoboye nze kujya kumushimira. Rero ntekereza ko Imana imuhereza umugisha cyane. Ushumba ngo araza kumukandira akanyenyeri. Murakoze cyane. Ntekereza ko n'umugisha ukomeye nk'uko abivuze Kado ndetse n'umushumba mukuru. Ndi umushyitsi ariko nanone nkaba umushyitsi w'umusangwa. Nza hano nje kwigisha, nkaza nje no guterana. Rero dushimiye Imana kandi duhaye iri joro. Twari kumwe mu ijoro rya Bonane, twagiranye ibihe byiza. Rero umushumba yaransabye ngo nzaze nongere mbane namwe mu iri joro. Nishimye cyane, nabonye abakozi b'Imana. Umugisha ukomeye kubana na Edouard, ni inshuti yanjye cyane. Ejo namubwiye ngo nzaza hano, arambwira ngo azaza, ngira ngo ntibiri buze gukunda. Nishimye ko kubona, ntekereza ko n'umugisha ukomeye. Mbona igaba n'inshuti yanjye, jya musura hepfo hariya. Nawe nishimye cyane rwose.
Kandi nshimye Imana ku bwa Moyize, hari ishimwe rya Moyize ryanyuze hano ku cyumweru twararikurikiye na nimugoroba naryeretse madamu, inshuti yacu cyane, Imana yarakoze. Imana ishimwe cyane. Nongeye gushima ku bwa Kiriki nawe, amaze iminsi ari mu mashimwe akomeye cyane, nawe ni inshuti yacu, nawe Imana yamukoreye ibintu bikomeye, Imana ishimwe cyane. Nshaka ko tuvuga ijambo ry'Imana, nyuma yanjye hari undi mwigisha, yamenya kukoresha igihe Imana igibishoboza kandi bikagenda neza. Nshaka ko tuganira ku mbaraga zisunika bera mu rugendo. Ndavuga esheshatu gusa, tuze gusenga Imana. Dusome Zaburi ya 84, umurongo wa gatandatu, tugere ku wa munani. Zaburi ya 84, umurongo wa gatandatu, tugere ku wa munani. Turasoma Yesaya bice 40, umurongo wa 29, tugere kuri 31, dusoreze muri Luka igice cya mbere, umurongo wa 80. Dusome Zaburi 84, umurongo wa gatandatu. Haravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Bagenda bagwiza imbaraga, umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Amen. Yesaya 49, tugere kuri 31. Niyihe intege abarambiwe, kandi utibashije imwongera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Amen. Rimwe 80, ruka. Uwo mwana arakura, agwiza imbaraga z'umutima, aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Amen. Nari mvuze ngo tuvuge hejuru y'imbaraga zisunika bera mu rugendo. Bamaze kutubwira ku irembo ry'ububyutse, ariko hari n'irembo ry'imbaraga zisunika bera mu rugendo. Zimbaraga Imana iracyazitanga. Murimbye yaravuze ngo numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga. Agera ku gitere aravuga ngo niwe ufite imbaraga zihagije rwose. Iyo twaje mu iri joro, tuba twaje gushaka imbaraga zatubesha Kigali, ntidusambane kandi basambana, ntitwibe kandi biba, ntituraguze Kigali ngo bajye baraguza. Ntago narimbizi, umuntu akajya kuraguza afite imodoka, akajya kuraguza ataha muri etaje. Hari imbaraga zisunika bera mu rugendo zakubesha Kigali, nturaguze kandi abahari baragusa. Imbaraga zisunika bera hehe mu rugendo? Sinzi niba mwemera ko uru rugendo turufite. Hari abantu bicara ukabona bameze nk'abamaze kugera iyo bajya. Tufite urugendo kandi rurerure. Murimbye yaravuze ngo ubu rugendo ufite n'urwo kujya mu ijuru. Aravuga ngo umukiza ntiyari, nanjye nkwiye kujyayo. Uru rugendo rero, umuririmbyi yaravuze ngo kurugenda ngo nyura mu misozi, ngo nyura mu mataba. Aravuga ngo aho hose niko harushya umutima. Rero hari abantu barimba ngo tuzajya mu ijuru, bakabiririmba, bakabisirimba, bakabisimbuka, ariko ntibamenye ko harimo dodani. Mvuka icyangugu. Mu ngendo ndende zihaba mu Rwanda, urw'icyangugu rurimo. Iyo bakubwiye ngo uzajya icyangugu, hari abagura ibinini, hari abashaka ishashi, kubera ruriya rugendo ntabwo rworoshye. Niyo niba kujya icyangugu bagura ishashi, bakagura ibinini, indege no nagize umugisha nayigenzemo. Abantu bafite urugendo rw'indege, mukomeze imitima. Ijya guhaguruka, umutima ugahaguruka. Yajya kugwa, umutima ukahaguruka. None mutekereza ko urugendo rwo kujya mu ijuru ari urugendo rworoshye? Rukeneye imbaraga, dukeneye abavuga butumwa bagwije imbaraga, dukeneye abahanuzi bagwije imbaraga, dukeneye abaririmbyi bagwije imbaraga, dukeneye ababishopu bagwije imbaraga, dukeneye abashumba bagwije imbaraga, kugira ngo ibituvuga bigaragarira ababyumva. Nimuvuge ngo amen. Dawidi avuze amagambo akomeye. Aravuze ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga. Uwo niwe muntu. Bibiliya ivuga abantu bahiriwe. Niba hari umuntu uhiriwe, ni ufite imbaraga ziva ku Mana. Yakobo yandika 1:12,
yaranditse aravuga ngo hahiriwe umuntu wihanganira ibimugerageza. Dawidi ageze muri Zaburi ya mbere, we yaravuze ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ageze muri 65:5, yaravuze ngo hahirwe umuntu witeka toranya akamwiyegereza. Ageze muri 32, yaravuze ngo hahirwe uwababariwe ibicumuro bye, ngo kandi byahabye bigatwikirwa. Izi mbaraga zisunika bera mu rugendo, nta muntu wicaye ahangaha utazikeneye. Waba uri dogiteri, waba uri profete, waba utaha muri etaje, waba ugenda muri vewiti, waba ufite so na nyoko, waba uri imfubyi, waba wiga materineri, izi mbaraga nuba mu mujyi wa Kigali utazigwije, uzakora ibara. Dukeneye imbaraga zisunika bera hehe? Zimbaraga zijyana nawe ugiye kugura imyenda, ugasanga ipatare ebyiri zimanitse, icitse n'inzima. Ugacyuri inzima icitse ukayisiga. Dukeneye imbaraga zituma tumenya nibyo twambara. Dukeneye imbaraga zituma tumenya nibyo turya. Dukeneye imbaraga zituma tumenya nabo tugendana. Izi mbaraga ni nyinshi, ariko reka nkorereze imbere. Vuga sheshatu. Mu mbaraga zisunika bera mu rugendo, harimo imbaraga ya mbere yitwa umwuka wera. Iyi ngiyi keretse ibaye seminari tukayivugaho, ntabwo abantu bagishaka gutegura amasengesho avuga ku mwuka wera, ahubwo ni amasengesho ngo yo guhirika, ngo yo kuzenguruka, ngo yo kwikorera, ngo mushaka umwuka wera. Niyo mbaraga izakubesha mw'uyu mugi ukabana n'Imana udacumuye. Imbaraga yitwa umwuka wera. Ibyakozwe n'intumwa rimwe 8 haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamarukira. Havuga ngo muzaba abagabo. Iyo umuntu yuzuye umwuka wera asenga niba tura abandi baryamye. Iyo umuntu yuzuye umwuka wera atanga icyacumi abandi bakirya. Iyo umuntu yuzuye umwuka wera asura abarwayi bigashoboka. Umwuka wera ni imbaraga ituma uvuga ukuri uko kuri. Nimuvuge ngo amen. Iyi mbaraga Yosefu yari ayifite. Musore wagwije imbaraga yitwa umwuka wera agera kwa Potifari yanga kuryama. Nasomye igitabo kimwe kirantangaza ngo muka Potifari yari yemereye Yosefu ibintu 5. Yaramubwiye ngo cyambere wemera ko turyamana ndaguha ubwenegihugu. Iki kintu muracyumva ukuntu gikaze. Aramubwira ngo icyakabiri ndaguha gakondo, ndaguha ubutaka. Ryama gusa ngo ubutaka. Ariko umuhungu wuzuye umwuka wera aravuga ati ntago naryama kubera ubutaka. Iyo umuntu yuzuye umwuka wera hari ibyo adakora. Nimuvuge ngo amen. Iyi ni imbaraga yatumye Daniel agera imbere y'abantu bananiwe, asobanura inzozi, asoma ibidasomeka, ibyo abandi batasoma warabisoma. Iyo ufite umwuka wera ibyo abandi batabona wowe urabibona, ibyo abandi badashobora wowe urabishobora. Umwami ngo yaramurebye aramubwira ngo ni wowe Daniel, aramubwira ngo numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana aba muri wowe. Barakuvugaho iki mu mugi? Barakuvugaho iki muri karitse? Barakuvugaho iki mu itororo? Barakuvugaho iki? Iyo umuntu yagwije imbaraga atunga imbaraga ya mbere yitwa umwuka wera, wajya gutereta ugateretana umwuka wera, wajya gudepoza ukadepoza ufite umwuka wera, wajya guhaha ukagenda ufite umwuka wera. Niba hari ikintu abantu babuze ni iyi mbaraga yitwa umwuka wera. Nimuvuge ngo amen. Nimunyikirize ngo amen. Iyo ni imbaraga ya mbere mu mbaraga zisunika abera mu rugendo. Imbaraga ya kabiri mu mbaraga zisunika abera mu rugendo ni imbaraga yitwa gusenga. Kugira gute? Gusenga. Yakobo yaranditse ibice 5:16 aravuga ngo mwaturira n'ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Aravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Iyo asenganye iki? Wewe kintu kitwa gusenga ntaga abantu bakigikozwa, ntaga abantu bacyumva, barabivuga ariko ntibabikora. Nuko nta gipimo gihari ngo dupime amasengesho yanyu, ariko ntayo. Igeze mbivuga hanga ko nasuye umuntu, musuye arambwira ati nshaka kukuganiriza akubwira ukuntu abakire babaho. Ntambwiye ntimbwira, arambwira ngo nta mukire uhaha buri kanya. Iby'icyumweru abihaha umunsi umwe agashyira muri stock. Nta kwirukana nkana envelope buri kanya. Naho arambwira ati kandi nta mukire usengera ibiryo buri kanya. Yavuye guhaha bishyira muri stock agahita bisengera icyumweru cyose, nta mwanya wo gusengera ibiryo buri kanya. Urabyeza bika. Mureke mbabwire.
ushaka ku buryo mugwiza imbaraga yitwa gusenga uhagurutse ugiye kurambagiza senga ugiye gucuruza senga wuriye indege senga ugiye kubyara senga ndagira ngo mbatangarize ko nta kindi kizakubesha mu uyu mugi nudafata umwanya wo kujya kumavi ngo usenge ibyacu biva mu gusenga nimuvuge ngo amen impamvu mubona biramba impamvu mubona bimara igihe byavuye mu masengesho kandi nubundi tubirindishije amasengesho kuko intwaro wakoresheje ugera ku kintu niyo ntwaro ukoresha ukirinda uri uriya mugore ndamusengera uriya mukobwa ndamusengera kubera nabakuye hehe mu masengesho nusenga ntacyo uzabura mu gusenga harimo byose nimuvuge ngo amen iyo ni imbaraga yakangahe yitwa kugira gute none se murasenga cyangwa murabivuga mushaka uburyo musenga mwabasore mwe muri hano mushaka abagore mutakuye mu masengesho muzahura n'ibibazo muzizasenyuka ese muranyumva nimuvuge ngo amen imbaraga ya gatatu mu mbaraga zisunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa gusoma ijambo ry'Imana gusoma iki Yohana yandika mu gice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa gatatu yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo ngo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana ngo kandi ijambo yari Imana uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye aravuga ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe turabanebwe ntidusome ijambo ry'Imana mu mbaraga zisunika bera mu rugendo harimo imbaraga yitwa gusoma ijambo ry'Imana kandi binyamakuru turabisoma amarinki turayareba message imbuga tuba twasomye ariko gufata umwanya umuntu agasoma ijambo ry'Imana birimo biratugora birimo biratunanira kandi ugasanga rimwe na rimwe nibyo dusoma hari nubwo bidutsinda ubushize nabo hayete munyaje ndahangaha Imana igiye yagize iminsi ibihe byashize irambwira ngo izampa imodoka Imana rero ntigira isoni iyo wasenze Imana ikubwira ibintu kavuta ariko ubu Imana ibintu iri kumbwira iri kubona bimpwiriye gute Imana yambwira ngo izampa imodoka ibimbwiye ntabwo yese umuntu abonye imodoka ikoresha iki arayitwara bona sinzi kuyitwara ariko se mbere yo kuyitwara hakorwa iki hashakwa provisoire njya kwiga ngeze iyo ngiye kwiga sanga ibintu basoma ni ibintu by'ikinyarwanda byoroshye ngiye mu kizami ndatsindwa muri nota rimwe subirayo subiyeho ndatsindwa mbura rimwe subiraho bwa gatatu subiyeho ndatsindwa mbura rimwe je mu rugo madame arambwira ati ariko nta kibazo ufite ni ntacyo gatatu waragiye mu ishuri ukiga kandi abandi ngo basoma bakagenda bagatsinda nge namaze ukwezi mu ishuri nicaye ndi kwiga ngo imirongo miremire ngo imirongo ngo ucagaguye ngo ibyapa ngo ibintu byoroshye biraho ngaho mureke mbabwire ku ishuri ya gatatu nje mbonye ambwiye gutyo ndamubwira nteko si ibintu uri kuvuga we wazagiyeyo ahambwira ngo se wanyandikishije ndamwandikisha aragenda ajyayo agiyeyo abona umunani araza arambwira ati yewe ati burya bya bintu uko ntago biba byoroshye none se wasekaga iki arambwira ati se bakongeye kwiyandikisha tukajyana turiyandikisha twembe asubira ku nshuro ya kabiri nge ngiye ku nshuro ya kangahe ya kane tugezeyo abona 18 mbona 11 aratsinda ndatsindwa ikubuga ku cyangwa kitwa gusoma hari ibyo dusoma rimwe na rimwe rezilita yabyo tukayibura arayizana ageze mu rugaramwe ati ndihira njye kwiga imodoka ndabona njye uzagutwara rero ndamwohereza aragenda ajya kwiga icyo nakoze nyuma nagiye gushaka code ntabimubwiye sinagira n'undi muntu bewe uko nari maze guseba mpora mbivuga buri gihe kwa mbere w'icyumweru cyashize kuri 15 mu byifuzo nasengiye ahanga mushuma avuga ngo twandike ibyifuzo bitanu nanditse mbwira Imana ni Imana wampaye provisoire ku itariki 15 urabonye amanota 18 ubu ndayifite rwose ndayifite ntako ntagize ndasoma mbona birakunze ndi kubabwira ko hari imbaraga zisunika bera mu rugendo harimo imbaraga ya gatatu yitwa gusoma ijambo ry'Imana hari ibintu dusoma rimwe na rimwe twashaka umusaruro wabyo tukawubura umukristo uba mu buzima adasoma ijambo ry'Imana uragowe niba ushaka gutungwa n'ibyo bagusomera kandi rimwe na rimwe n'ababisoma hari ubwo babisobanura uko bitari bakabihengeka
nta bumenyi babifiteho nta bushobozi babifiteho nta mwuka wera ubishoreye kugira ngo babisobanure ariko iyo wagwije imbaraga zisunika bera mu rugendo ukunda gusoma ijambo ry'Imana nimuvuge ngo amen iyo ni imbaraga ya gatatu imbaraga ya kane mu mbaraga zisunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa kurinda ubuhamya kurinda iki imbaraga yitwa kurinda ubuhamya niba hari ikintu kimaze abakozi b'Imana nuko utarinda ubuhamya ubuhamya ni ikintu gikomeye ushobora gutakaza ubuzima bwawe bwose ugahomba ibyo wakoreye igihe kirekire rero hari abantu batarinze ubuhamya usanga birefera kubaburinze bakana baririmba ugasaba umuntu hagaze hano ngo ngiye ngo Danieli ngo yicaye mu ijuru ngo arantegereje musore warinze ubuhamya wageze ibaburoni bakazana vino n'inyama akanga kubirya rimwe umunani ngo agambirira mu mutima aravuga ngo hoya ntabwo nziyanduza ariko ibije byose urarya ibije byose urambara ibije byose uharana nabyo ariko Danieli aravuga ngo hoya ntabwo nziyanduza maze mwagera ku icyo gitero mugafashwa ngo bamutaye mu rwobo ngwintare ngo ntizamurya ngo nange bantayemo ngo ntizandya zakuryana n'imyenda zakurya impamvu zitamuriye hari ibyo atariye impamvu zitamuriye hari ibyo atanyweye impamvu zitamuriye hari ibyo atambaye impamvu zitamuriye hari aho aticaye impamvu zitamuriye hari ibyo atavuze kurinda iki ubuhamya abantu benshi batakaje ubuhamya kadukunda kugenda tuvuga ubutumwa ari umushumba guhamagara akabwira ati ko nshaka kuzaza kutwigisha akamubwira ati uyu munsi nta mwanya mfite ati wanshakiye undi muntu ugatekereza umuntu uramuhereza kamubura abantu bakoze ibidakorwa tube mu buzima dutunga imbaraga yitwa kurinda iki ubuhamya niba uhanura urinda ubuhamya niba ubwiriza urinda ubuhamya mwabaririmbye imwe muhagarara hanga kudutute urinda ubuhamya Hari umuntu ari kuririmba wamureba ukuntu yambaye wareba ukuntu yasokoje ukabona rwose wagera hanze wahura nawe mu munsi ukurikiye niwe yigeze mpura n'umukobwa yigeze ankorera protocole igihe kimwe nagiye kwigisha muri sepo muri kaminuza ibutare turahura yararangije kwiga ntago nari namumenye aza kundamutsa anamukije arambwira ngo se wamenye nti ntago nakumenye ngo waje kutwigisha muri sepo ngo ninjye wakoreye protocole ngo ninjye wakwakiriye wowe waranyakiriye Ndeba ukuntu asa ndeba ukuntu yambaye nawe yasunyakira wari wambaye ati ne nambaye umushanana noho yari yambaye ipataro imeze nk'amasogisi kwambara ipataro ku bakobwa si bibi zirahari rwose amapataro y'abakobwa meza arahari yari yambaye ipataro imeze nk'amasogisi kuva hase nawe ngarose iyo pataro wambaye noneho iyo ugiye kuyambura ubugenzi ute ati nta uyambura rumwe ati uraryamugahereza mugenzi wa maguru ureke mbabwire nyaboneka Murinda ubuhamya mwabaririmbye imwe. Muri nzandiko zisomwa n'abantu bose. Uhagaze hano uririmba tuba tukureba. Noneho haje na kamera hangaha. Ubisi yose irimo irabareba. Ndagira ngo mbatangarize murinda ubuhamya. Nimuvuge ngo amen. Kurinda iki? Ubuna kazi kugira ngo ukabone bagomba kubanza bakamenya ngo urinde. Ko bunkanje rwose sibyo kibyanje bitari byasohora. Ariko ntago nahereza akazi umuntu utazuza umwuka wera. Ibisambo biriba Aya mukumbaza ngo yasa umunyamwuka amugirwa niki nta munyamwuka uyoberwa undi Ntago bishoboka Niba indaya y'ikigari z'indaya y'igoma kuki umunyamwuka w'ikigari atamenye umunyamwuka w'igoma Niwe umurozi w'ikigari azu umurozi w'iwi natwe tugomba kumenyana Rinda ubuhamya nta kimana izakwima Mumbaraga zisunika bera mu rugendo harimo imbaraga yitwa kurinda iki ubuhamya byo byatumye ba Danieli bakomera byo byatumye ba Yosefu bakomera byo byatumye ba Debora bakomera n'abantu bagiye barinda iki ubuhamya kugira ngo zigize imyaka 30 ngo ntarabone umugabo uramukwiye wowe warinze ubuhamya ukeneye umugabo niyo ndoro yawe ukuntu ureba amaso yabaye umutuku ariko amaso y'abakobwa se gatukuzwa n'iki ureba ukuntu wararakaye murinda ubuhamya kurinda iki ndagenda buke sha kugira ibyo nkomeretsa sha kubabwira ko hari imbaraga zisunika bera mu rugendo mwizi imbaraga harimo imbaraga ya kane yitwa kurinda iki ushumba ubona uduhamagara tukaza tukakwita ubu hari abaduhamagara ntitubitabe udututi twabo tumeze ukuntu nta buhamya buturiho Eduardo urabizi
rwose pe hari abantu bahamagara ngo ino wigishe ariko nare ubuhamya bwabo nare uko bavuga hanze nare budusutse kwa bivuga nti ntago bari nzu ubuhamya ubuhamya n'abantu nagendana nabo hari umuntu twakicana ngo dusangire icyayi bambonane nawe murabyumvise nimbaraga yitwa kurinda iki ko gusengera Foursquare umusoro usengera Foursquare ugomba kuba uri umuntu ufite ubuhamya kuburyo umuntu nakureba avuge ngo runaka asengera runaka umugihe kiri imbere abageraje bakenera abakozi barayobaza kubaka abashumba mushumba yagutanga yagutangira ubuhamya yagutangira recommendation yakohereza ubuhamya bwawe waraburize iyo ni imbaraga ya kane imbaraga ya gatanu isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa imbabazi kubabarira Matayo 5:7 yaravuze ngo hahirwa abanyembabazi kuko ari bo bazagira bate ari bo bazazigirirwa dufite abantu bafite abantu banze kubabarira umuntu akaba ari mu murimo w'Imana akavuga ati runaka nuko byagenda bite ntiyagera iwanje n'isi yavaho ntago namubabarira ugomba kuba mu buzima utunze imbaraga ya gatanu yitwa kugira gute kubabarira turirimbe turi abanyembabazi tubwirize turi abanyembabazi tubyare turi abanyembabazi kandi niba hari ikintu gikomeye niba hari ikintu kirimo kirasenya imiryango nakantu kitwa imbabazi abantu banze kubabarira imbaraga ya gatandatu ya nyuma ni imbaraga yitwa kwihangana Yakobo 1:12 yaravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza uyu murimo w'Imana turimo uradusaba kwihangana utazi kwihangana ntiwaririmba utazi kwihangana ntiwabwiriza utazi kwihangana ntiwashumba itorero utazi kwihangana ntiwamudiakoni utazi kwihangana ntiwatunga urugo utazi kwihangana ntiwarera abana iyi ni imbaraga igigushoboza kuba mu rugo kagira imyaka 30 40 ugafeta 50 urugo rwawe rutaragira ikibazo nuko ubutunze imbaraga yitwa kugira gute kwihangana ndasoje baraga zisunika bera mu rugendo vuze zingahe vuze zingahe ya mbere ni ihe ya kabiri ni ihe ya gatatu ni ihe ya kane ni ihe ya gatanu ni ihe ya gatandatu ni ihe induzujuje wavuga uti rwose nkurikije uko mbyumvishe ndo umunyamwuka ndawufite kabisa imbaraga yitwa umwuka wera ndayifite imbaraga yitwa amasengesho ndumva nyujuje imbaraga yitwa kurinda ubuhamya ndumva nyifite imbaraga yitwa gusoma ijambo ry'Imana ndumva nyifite imbaraga yitwa kubabarira ndumva nyifite imbaraga yitwa kwihangana ndumva nyifite umuntu wicaye mu iteraniro akumva uko areshesheshatu rwose azujuje uwo nguwo twari dukuye nko kumugurira fanta ariko uwumva hari yabuze yaba imwe yaba ebyiri zabe eshatu ukumva hari izo ukeneye muri izi ngizi uhaguruke ku birenge byawe uhagarare twinge umushumba wacu nubundi aze adufashe adusengera Imana atubwirira Imana ngo dukeneye gutunga imbaraga zisunika bera mu rugendo mwakomera Imana amashyi menshi cyane adusabira imbaraga nta kindi kiduhagurukije tugiye kubwira Imana ngo Mana dukeneye imbaraga Yesu abaho umugisha amen asante reka dukomere Imana amashyi ubutumwa bworoshye tarimo gukangata kandi buri muntu wese yumva hari umuntu ubwiriza kabikomeza tumenye ngo yavuze iki kandi yabivuze byose ariko ibingibi wovuga ngo kimwe ndatikinga kabiri gatatu kandi ukabigira intego y'umwaka allo tujye gusenga muje usinga mwihanganira ingo nishi zamazwe no kutihangana muzamubwira ngo abantu bubatse niyo bagira ibigeregezo bikeya kuruta basenye muzubona urugo rwa runaka uzumenya urwawe icya kurusha no kwihangana mureke kwihangana gusohoze umurimo wako mana turagushima umwuka wera mu buzima bwacu
umwuka wera mu mibereho yacu. Umwuka wera, umuyobozi, umufasha, umujyanama. Ijambo ryawe. Yeremiya aravuga ngo rimaze kuboneka ndarirya. Rimaze kuboneka, amagambo yamaze kuboneka ndayarya. Mana duhe kurya ijambo. Dushishe kubera ijambo. Tuzibushwe n'ijambo. Twuzure ijambo. Ribe muri twe ryuzuye. Riduhe guhangana n'imiraba yo hanze. Riduhe kumenya icyo tuvuga. Riyobora ubuzima bwacu. Amasengesho mana. Abantu basengesha ni benshi. Ariko abisengera mwana. Niyo mpamvu uyu mwaka watubwiye ngo ni umwaka w'ibicaniro. Amarembo y'ibicaniro. Niba ture igicaniro mu rugo, igicaniro mu kazi, igicaniro. Buri muntu igicaniro ku giti cye. Igicaniro mwana. Vuga iki mwami, vuga ubuhamya. Bamunesheje kubera ubuhamya bwabo. Hari intambara turwanisha ubuhamya. Hari intambara tudatsindisha impano. Hari intambara tudatsindisha charisma. Hari intambara za character. Data baakuza. Akuza imbaraga, umwana akuza imbaraga, umwana agira ubuhamya. Reka itorero rigira abanyabuhamya, bavuge bagomba kuvuga, bajye bavuga mwami, bavuge ngo mwabonye, mwabonye. Nibutse umunsi uhamiriza Yobu, uravuga ngo wabonye umukozi wanje Yobu. Wabonye umukozi wanje Yobu. Reka ijuru riduhamye. Reka imiryango iduhamye. Reka n'abatatwemera batwemere. Kubera yuko twakwemere. Ubuhamya aho dutuye, ubuhamya aho dukorera, ubuhamya aho dukora, ubuhamya mu bo tubana, ubuhamya aho dushumbwe, ubuhamya aho dushumbye, ubuhamya aho duteranira, ubuhamya. Vuga iki mwami? Kubabarira se? Mitima myinshi iraremerewe, irafunze. Ubahora imitima mwami. Kubabarira bigirira inyungu wababariye mbere y'uwababariwe. Reka bababarire babohoke. Data ijambo rye ravuga ngo zafungura imva zabo. Fungura abantu imva zabo. Bakure mu mva zo kutababarira. Bakure mu mva z'imijinya. Bakure mu mva elolire bolatike. Ndashaka ngo wisengere kuri icyo kintu. Numvise nagusaba ngo wisengere cyane. Kintu cyo kubabarira, niba ugifite umuntu utarababarira, tuze gutura hano. Yesu yaravuze ngo niba ufitanye ikibazo n'umuntu, ngo ubanze ucumbikishe ituro, usubire ubanze urangize ikibazo, ubone kugaruka. Uzi ko abantu babwiriza batarababariye, bakuzuzwa batarababariye, bakaririmba bararirimba iki? Baruzura iki? Baravuga iki? Reka imitima iboke. Bora imitima mwami. Abantu bababarira abo bashakanye. Abantu babarira abana babo. Abantu babarira abaturanyi babo. Abantu babarira abo bavukana. Abantu babarira ababahemukiye. Bababarire kugira ngo babohoke. Mwami uduhe umwuka wo kwihangana. Ubuzima turimo buradusaba kwihangana buri munsi. Wihanganiye ibigeragezo, wihanganiye umusaraba, wihanganiye gutukwa, wihanganiye gusuzugurwa, waciriwe mu maso, kwihangana, turakwihangana, ijambo ryawe ravuga ngo uzihangana kugeza gupfa, zamuha ikamba ry'ubugingo, uzihangana up to the end. C'est lui qui vaincra. Je lui donnerai une couronne. Uzanesha, unesha, zamuha ikamba ry'ubugingo. Mwami dukeneye amakamba. Ubuzima bwacu bukeneye amakamba. Imibereho yacu ikeneye amakamba.
rero nditwayatamira ubusa ngo tuve mu ngo zacu tuve mu bitanda byacu hanyuma tuzarangize dutsinzwe uduhe kwihanganira ibitugerageza kugira ngo kwihangana kwacu kugere ku gukiranuka kuzuye ndagushima yuko uri mana yumva tugukomeye amashimenshi